Alo? Yakaraku wanjye ajya namubonye, ahubwo we komeza wiririre. Oya, muhungu wo kwa Sebunyatsi se sinumvishe ngo bamuhaye ikibari? Oya, ngiye kumwibariza numve na siyo bari hari hanze ko batashobora gutereta. Oya, ngomba kuhajya nyine. Njye nabona nzanye ibikoresho byose, ntakiri bumugore, arahita afata umwanzuro wo kungira umugore. Oya, nimubona ntagarutse mumenye ibyabaye. Kandi ndakoresha ko se agenda uwo mwana nkupira. Abantu b'ubu nabo basigaye batera imyaka. Ngwino, harya yitwa nde? Amazina ye mba narayibagiwe. Yuwe, niba nzajya nseka, oya, ndabanza ntake, ndajya nimwenyuza, kandi abasirikare baba bafite Se ariko tuvugishe ukuri. None se kuje kumena amasafuriya n'ibidongo hano? Ariko uyu mukobwa sashira isoni we. Komera. Uruwahe? Uruwahe? None se kusa utamaraye aho ngaho? Mana Isaya, ibi ni ibiki? Narije kugira ngo mwavuye mu kibari. None se ibyo byo mu kibari bihurira hehe n'ibyo ni kuko basumenya hano? Nuko nese ko ubundi wowe wakabaye wese usanganira Toragura. bikagwa ugahita ubitangira mu biganza byawe. Haguruka utoragure bino bintu bijyana iyo wari ubijyanye, gira vuba. Ntabwo kubitoragura ubu kano kanya, reka tubanze Bigire tuganire. ikinyabupfura. Ndahita ngenda. Toragura bino bintu, ntabwo hano iwanjye haza ibintu by'icakarafu. Toragura vuba. Mumfashije mama nahamagara tumubwira ko rwahanye inkoyoyo. Ariko rigatuma Yesu we, ahubwo amazi wacu yaragiye, mbwira papa ngo ajye kuvoma arabyanga. Ubu ubona mbitaruriye aho ngaho, turabyoza mu kanya. Naho ubundi nditonda ubwo umunani w'iwacu. None se kuri kubyinjiza mu nzu yanjye? Bari bwabone ikizi. Gasakunyurura. Mana ya, uba ahantu heza. None namye nsaba Imana umugabo w'umusirikare, umugabo mwiza wambaye n'ibi ngibi. Ushobora kuba utazi uri kuvugana nawe. Uzanwe n'iki hano ku buryo uza ugaseseka ibintu by'icakarafu mu nzu yanjye? Wasaze, wayobye inzira, vipi zawe? Unaenda wapi? Narimbaye mbishyizemo hano kugira ngo izuba ritabyica, ndabiterura mbijyane. Hano hari icumbi bagwayemo hano? None se ntiwari ugira ngo ndajya kwikwiba nuko? Sohora biriya bintu byawe bijyane. Ubwo njyewe banyita Nyiragahitira. Ariko warasaze, ninde ukubajije izina ryawe? None se ko utarimbajije, nari kubura kuryivugira? Urashaka iki ku buryo winjiza ibintu mu hariya? Nuko ubwo mama ari nijoro, data yaramunogonoye, yaramumazemo umwuka. Yewe yewe, nuko none ubundi wowe uri n'umukire, ufite n'ibi ngibi, wagira ngo ni televiziyo ufite mu ntoki. Ntabwo wagabanya umunwa ukavuga ikikugenza? Kubera iki uyobya urupangu ukayoberamo hano? Ni uko gusa nari nzi ko hano nta muntu ubamo, none ngeze hariya mbona urugo rurasana. Ku buryo Ndavuga nti none reka se- nze ndebe ko batakwibye. Ngiye gukubita imbwa. Nuko rero. Bakundoze se, bakundoze? Oya. None se uragenzwa n'iki? Mbese ibyo ndi kukubwira ntabwo ubyumva? Ibiki nyine, ibiki? Vuga igifaransa twumve. Njyewe navutse. Vuga mu gifaransa si ubwe mu kinyarwanda. Je ne comprends pas ibintu nk'ibyo ngibyo. Vuga vuba. Apurukutira. Vuga neza kakubitwe n'inkuba. Asubwa abasirikare, ndabizi neza ko muri abana beza. Nuko rero reka nkubwire, ibyo ngubwe, ibyo by'ibifaranswa n'abafaransina na bande, ibyo byose ntabyo nzi. Ubwo. Ubwo Ariko iki cyaro bivuze ngo kibamo indiscipline zingana gutya? Ntabwo njye, ntabwo nitwa Piyeri, nitwa Nyiragahitira. Wowe ugahitana n'iminsi wese, nakubwiye ko uhitira hano, iyo uhitira hepfo iriya mu bigunda. Ubwo Vana ziriya nsafuriya zawe mo hariya, uzisohora uzijyane iwanyu. Ese kutambwira izina ryawe wowe? Njyewe se ndakubwira izina ryanjye kubera ko urinde? Urinde? Uri nkande? Ushinzwe iki? Iki kintu ushaka uryihorere. Mama wawe se ndamuzi? Mama wawe si wa wundi uroga? Eh? Ni umurozi kabuhariwe, noneho rwasorwa ruradiha. Ubwo ngo kubera iki iteka ryose iyo yaje kudiha ntihabura ibibi iwacu? Nk'ubu ngubu mama ntiyarapfuye kubera iyo ntiyaramugubanguye. Utwongera ndaduteruye, ndavuganira kanze kwisurira wowe. Namenye ko nijoro waraye hano kubera bajyaga bavuga, nakuze numva bavuga ngo kwa Sebusuga bafite umusore, umusore, umusore. Ntegereza uwo musore ndaheba. Rero sinzi ukuntu baritaye mu gutwi, umva niko kukuvizira. None Kirisita azaguha umugisha. Ubundi nyoka iyo ataza kubaroga mba narashatse kera naho so, ariko baraje babone ko buriya burozi banduze bugiye gucika amazi neza neza, do bugiye guta agaciro noneho. Waba utorotse ibitaro? Ibitaro? Gusa uri kubona ndi umurwayi? Yaba utari umurwayi uba wamenye inzira igucyura iwanyu. Ahubwo iyo nza kuba umurwayi, reba ukuntu umurwayi ari wowe, iyo nza kuba umurwayi mba naturumbutse nkajya mu bihuru. None kuki ntagiye mu bigunda nkerekeza iyaha ngaha? Bivuze ngo ushatse kuza kungwaho nyine. Ntabwo ndi bukugweho nje ku neza ndizanye. Fata kino kibiriti cyawe, ntabwo nshaka bangwaho rero nanjye. Waretse se nturi buyibike ahubwo tukaganira? Tuganira ibiki? Ubwo mu rugo ya ngurube, hari ingurube twari dufite imaze nk'iminsi ngaho ibyaguye ibibwana nibyo bibiri byose, ibindi yarabiriye. Muko. Data namenye ko nagumye wangumanye arahita abizana biguhereze, indongoranya arahita yizana. Kandi nunyemerera mama wawe niwe uzambera umuranga. Ntabwo waceceka ugafata ibintu byawe ukagenda? Tujye mu nzu. Kugira n'iki? Tujye mu nzu. Tujye kugiramo iki? Ako se ntukijijishe. Aso bubwa, tujye mu nzu kugiramo iki? Nese wajya ureka kubaza amenyo y'inkoko ureba umunwa? Tugende. We ferme ta bouche que tu es impoli. Vuga, tujye kugiramo iki? Kandi ya nawe. Sunatacheza na mimi, angalia utanianguka kwa nitakuwa. Yego. Fata phone yawe. Ahubwo si iyo umereze iyo nkajya kuyishyira ku muriro. Ndagukatala lange, urumva? Niba utanzi uranyitiranya. Wenda kuzura umusirikare wo kwa Sebusuba. Fata rero aka kabiriti kawe, ubundi ufate turiya twombo twawe. Ndabona wasaze ukaza kungwaho, kandi nta musirikare wica umusazi, ahubwo agerageza kumujyana kumuvuza, sibyo? Niba nta burere baguha iwanyu ndabuguha. Noneho uvaka uyu ni umureti, ni ya magi yo mo imbere wafashe ugakoroga. None se ku bwenge bwawe bwacuramye bukajya mu kibuno, wabonye umureti bawukoroga mu gikoni? Wese ubundi ko muba mwarahaze, reka nihere inzoka. Akasakumiro koko! Ubu koko uyu mukobwa muri ino kari uba hehe wundi? Urokwanda, urokwanda. Byananga urucucu nkahura narwo. Ubu ni ukuvuga ko ibyo naherekare byose mvuga ntabwo wabyumvaga. Urankura nk'iki? Urimo urancisha mu kanwa we, niko. Ubundi umukobwa wambara amapantaro. Tujya mu cyumba. Tujye mu cyumba kumaramo iki? Ariko uzi kuri indaya, uzi kuri indaya. Oya, uri umusirikare. Uzi kuri indaya. Reka njye gutora utwanjye nigendere. Uzi kuri indaya. Reka njye gutora utwanjye nigendere. Ninde wakubwiye ko ngenda indaya? Utwanjye nigendere. Wakubwiye ngo uze hano ninde? Cyangwa uri maneko? Ni ubwenge buke bwanyobora. Uri maneko, uri maneko. Maneko. Uri maneko nyine, waje kuneka. Umenye ko mvuye mu kibari none uje kuneka wowe. Niko, niko sha. Uri kwande, uri kwande, ndakubaza uko kwande. Ndi kwa Gatare. Uri kwa Gatare? Kwa Gatare na muka Gatare. Muri bimwe mureke mugenda ku ntaro, mugenda ku rutaro. Mba mbona amaherezo n'intaro bazazigendaho. Nyine nawe uzigendaho, niyo mpamvu byakuyobereje bikagutura hano. Ntabwo nzongera ndagatwika akana Yezu mu mashana. Asama turebe, asama turebe udafite ufite igisasu mu kanwa. Asama turebe niba udafite igisasu mu kanwa. Tujyane njye kwasama. Urasamira mu nzu se ukasamirwa n'intumbi we? Hano haba hari ubuzizi, nshobora kwasama bukanjya. Nyine fungura iyo la bouche yawe turebemo. Ariko se nakubwiye ko nshaka kureba ubwo bubere bwakurutse ukagira nk'imishumi. Reka ngendana. Asama turebe niba nta gisasu ufite mu kanwa. Ibyo nitaga uruzi bihindutse bibaye ikiziba. Wari uzi ko noneho uri gutemba mu ruzi, none uri gutemba nyiri kuzana iwanjye. Nabonaga ari ikiziba, none birangiye ari Shwanyarika uruzi. gahoro, egezeyo iyo mitambiko wagira ngo ni imirishyo bahondesha mu rusengero. Ndakubaza ngo ninde ugutuma kuneka mu rugo rwanjye? Uhasanzwe uhagenda ryari? Kubera iki waje hano? Uzanye iyihe gerenade? Reka mbanze. Ugiye guhamagara nyoko cyangwa se? Yewe, reka bya bindi nababwiraga ngo ngiye kwishinza kuri wa musirikare. Oya, ntuza kubwira mama ibyabaye, ariko sinashatse, ahubwo njyamenya mfite ikibazo mu mutwe. Ikibazo mu mutwe? Ih, Okay. Oya, reka nze ahubwo babwire bateke byinshi. Oya, ntibateke, kuko babwire bajye kugura isanduku, babwire ngo bajye kugura isanduku. Ugenda unababwira ko nyine ushaka urupfu avamo impyisi, ubwo nuko ninda ko karaba ari Imana, ninapfa ubwo nuko. Wazana inkwi n'iki hano? Nari nje kuyora biriya biryo. Wari uje kuyora biriya biryo, ari wowe wamenye hano? None reka nkubwize ukuri. Vuga, ninde mutasi wakohereje hano? Wowe uza gutata igihugu, wowe? Ntabwo njya nyitatamura agatatamuka umuvuto. Bivuze ngo urambwiye ngo ugende ntatamuka umufuka, niko uvuze? Sinabwiye uriya muntu ngo mfite ikibazo mu mutwe? None se kugira ikibazo mu mutwe, niba baragukuyemo amagorora atatu ukaba usigaranye igiti? Mbabarira nawe, reka ngende na biriya byombo uzabikoresha. Icara hasi, icara, pfukama, pfukama. Nakuuliza, jina lako nani? 8, 9, 10, 18. Ariko ntago wumva, ntago wumva. Warumbwira ngo iki? Twari wa Nyiragashembe. Ndi Nyiragahitira kandi. Reka Kuva kunyandika ibyo navuka bikukuri. Nta piyese n'imwe yigeze icomokokamo. Ese wagiye ukabireba? Uvuze ngo kuva wavuka? Ntabwo nigeze ncomokokamo ipiyese. None se niba utaracomokotsemo amapiyese yose, ahubwo ukaba usigaranye la tête vide, ubu ugiye kumbwira ngo wayobye inzira uza kuvaho gute? Oya, ntabwo nzongera. Ngutere igisoro. Ntabwo nzongera, nawe uri kunkwanda cyane, ntabwo nzongera. Hajya ngo wabuze ubwenge bugucyura iwanyu. Ah, Busigaye kohereza muri toilette kugira ngo ubone ko nge Oya, noneho nabubonye nawe. Manuka hasi ku mwanya. Ndi kwa Ufite so mama. na nyoko? Eh? Ufite so na nyoko? Mfite mama na data. Eh. Ubwenge bwabo ntabwo, kuko iyo baza kuba bafite ubwenge ntibari gutuma nyobera ahangaha.